Abadayimoni iyo bava mu bantu bajya babeshya, ariko hari igihe bavuga amakuru ukumva arakuryoheye. Tekereza ko bajya baturusha kwizera. Igihe kimwe twasengeraga umuntu aravuga ngo icyo kigabo kikurimo ndacyanga, ayiwe ndavuga se buryo urakibona. Muzi ko tugenda nk'abadafite Yesu kandi tumufite. Muzi ko dufite Yesu, muzi ko ari muri twebwe, muzi ko abadayimoni bazi kumubona. Ngo tutabana n'umwanzi wanjye, kandi uwo tudateraniriza hamwe arasandaza. Iyo turi kumwe na Yesu ntidusandaza, no ku munsi mubi tuzakomeza duhagarara, tuzasohokana ubutsinzi. Haleluya! Umunyamaboko wigaruriye iby'iwacu tuzamurusha amaboko, tumwambure tumunyage. Tekereza ko ibintu ari Yesu wabivuze. Yaravuze ngo ntibishoboka ko wakwambura umunyamaboko, ntiwamwambura umugisha wawe utamurushije amaboko. Niyo mpamvu aduteza ibitotsi byinshi, niyo mpamvu aduteza amaganya menshi. Yesu nifuza ko uru rugendo rugenda wikoreye amaganya, kuko ntushobora kurwanya Satani ufite amaganya. Ni ryari tugira imbaraga zimutsinda? Ni igihe dufite umunezero wa Kristo. Iyo amaganya aje, ikintu cyiza no kuryama ukiyorosa. Haleluya! Bajya baryama bakiyorosa, ukavuga uti ndaryamye, bizacaho byagaciye, bizacaho byagaciye. Agumane umugisha wacu. Tumurusha amaboko, dufite gishyigikira, dufite uri mu ruhande rwacu, ari kumwe natwe, ibyacu ntibizasandara, tuzakomeza guhagarara no ku munsi wari uwo kunanirwa. Haleluya! Imana irashaka abantu bashobora gukomeza bagahaguruka. Imana yacu ishimwe. Reka mvuge kuri Esiteri, no kuri.